Reka nangire nkusoza ukanze kuri iyi video. Ni igitekerezo cyiza kuba ukanze kuri iyi video. Iyi video tugiye kuba twakiyigira uburyo twahindura video yacu audio. Abantu benshi, nubwo muhindura video, nubwo ushobora kuba uzi ukuntu wahindura video audio, ariko akenshi usanga hari ibintu utabasha gukatamo kandi wabikatamo bikagushobokera. Turakoresha app imwe turi bujye gukura muri Play Store. Ubwo ni ukuvuga ngo ugomba kuba ufite internet kugira ngo ako kantu ukazane. Turaza guca muri Play Store, turahindura video neza, tuyikate, ibi byo tudashaka bivemo, kugira ngo noneho audio yacu ibe imeze neza. Ubwo nyine muri kumva ikintu tugiye gukora muri iyi video. Tugiye kuba twabasha kuba twakiga uko twahindura video audio bimeze neza, twanayikase. Nuza gukunda iyi video, nyamuneka uze kunkanda subscribe, ukande kuri like, unasharinge mugenzi wawe ushobora kuba wakunda iyi video cyangwa se uzi wayikenera. Turaza hano n'ubundi kuri Play Store yacu, turaza dukandeho. Tukigera muri Play Store, turaza hano ho twandikira. Wowe sinzi ubwo ngubwo uruhande birimo, telefoni ziratandukanye. Urahita uza ujye kwandika hano, urandikamo ijambo ngo photo video, ibyo ngibyo gusa, uhite usearchinga. Ukimara gusearchinga, urascrollinga, uraza urebe neza neza, uraza urebe neza neza app ifite logo imeze utya. Witegereze neza, witegereze neza, hakaba handitseho ngo Photo Video Maker, Photo Video Maker. Witegereze neza ko iyo logo ariyo iri kuri nuza nawe ugiye kudownloadinga, imeze gutyo neza. Apana izi ngizi ziri munsi, izi ngizi apana. Twebwe turaza dufate iyi ngiyi. Witegereze neza, uyikandeho. Ukikanda, barahita bakubwira ngo download, uhita uyidownloadinga, utegereze, biraterwa na interineti yawe. Nakubwiye ngo nuza gukunda iyi video uze kuma subscribe. Uri kubona yuko nta na space nini ifite. Hari ukuntu ujya kudownloadinga uruntu ugasanga rufite megabyte nyinshi, rukaba rwahita rukuzuriza na telefoni. Ariko numva rwanoza telefoni, mfite video naberetse ukuntu wagabanya imyanya zifite, zikongera zikagira imyanya mitoya mu gihe zayurije, kuko buri uko ukoresha app ufite muri telefoni yawe igenda yongera umwanya muri telefoni. Rero hari video naberetse ukuntu wagabanya space yazo. Urahita uza ukande hano, urahita uza ukande hano kuri open, cyangwa se nimba nukanda kuri open urahita winjiramo, cyangwa se uze urebe hano ahantu yagiye. Dore ngiyi, turaza tuyikandeho, cyangwa se n'ubundi ukande kuri open uciye hariya. Turategereza ho gatonya, nta bintu byinshi birenze, kandi ifitemo ibintu byinshi wayikoresha. Ariko twebwe nta kindi tugiye kureba, tugiye kurebera uko wakora iki, wahindura video audio. Tukanda hariya. Ukihagera nta handi uri bujye, nta handi uri bujye. Ukigera hano urahita uza ahangaha aho handitse ngo iki, extra, Icyongereza ni gike ariko murihangana. Uraza ukanda aho ngaho, ahangaha hatagira ahandi hantu ujya gukanda. Wowe uza ukanda ahangaha kuri ako kantu kanditse gutyo. Turahakanda, twandike kubera ko tukikoresha twasanye n'ubundi. Uraza uhita ukanda ahantu uzi hari video ushaka guhindura audio. Ubwo ngubwo kadukande hano kugira ngo zose tuzibone. Ukimara kuhakanda, uri kubona hano mfite nka video na recordinze, cyangwa se audio nyine, indirimbo nshaka kugira audio nyikase. Kandi uri kubona yuko haba harimo ibintu dukeneye gukata. Reka dukande kuri iyi ngiyi kamere kari iyi n'ubundi bamamaza. Ibyo ufite interinete nyine, ubwo nyine uhomaho nyine bakaguha ibyo bashaka. Baza ukande hariya kuri X na X. None uri kubona hano video audio ya video yacu yagezemo, ngiyi ukuntu imeze. Ni aya ya element nande, ariko nyine tugiye kuyikata. Turaza ni hano nitujya kuyikata, duhereye niduhera inyuma nyine dushaka kumva ibyo dushaka gukatamo. Uraza ujye ufata ako kantu, wenda urugero turacuranga indirimbo gutya. Duhite tuyihagarika. Wenda reka tuvuge ko ari ku munota, ari ku isegonda rya 5 dushaka kuyikatiraho, ku isegonda nako rya 6, sibyo? Isegonda rya 6 dushaka kwikatira ibyo tudashaka ko bizamo. Uraza neza neza hano, wegeze aka kantu gutya, ukajyane. Uri kubona yuko amasegonda 6 niyo dukatiyeho, amasegonda 6 niyo dukatiyeho. Ubwo birumvikana na audio yacu ntiri butangirire. Noneho wenda inyuma naho reka tubare ko dushaka kuhakata, sibyo? Turaza naho ubwo ngubwo dukateho nyine gutya, turebe nyine aho n'ubundi dushaka kuyikatira, kuko uri kubona hose ko igerayo. Reka tubare yuko turakatira nk'aho ngaho. Tukimara ibyo ngibyo kubisoza, urahita uza ukanda hano save. Uba wumva ko nyine ibintu byawe wabikoze fresh. Wongere usubiremo indirimbo uyumve niba. Ubwo ngubwo nukunda iyi video, ubona ko wari uyikeneye, unkandire subscribe guys, umpe na follow, nako umpe na like, comment nayo umbwire uti nyine noneho kunkorera iki kintu. Njye nawe uti aha ni ahantu tuzajya twigira ibintu byinshi bitandukanye guys, ibintu byinshi bitandukanye byakunaniye muri telefoni yawe. Ibyo ngibyo ubimarire, unyandikire comment, umbwire uti nese password ya telefoni kuyihindura, none se nyine ibintu nk'ibyo tu, nk'uku ngo nabuze views kuri YouTube, ngo nabuze aba followers kuri YouTube, kuri TikTok nako nabuze, nshaka gufungura Facebook, nshaka gusiba Facebook nyine ibintu nyine biri muri izo ngeri zo muri telefoni. Pfa kuba ikintu cyose ushaka kugikura muri telefoni, aho ndahari. Uraza wikande hano kuri save. Nimba video utayikuyemo ngo washoje, urakanda kuri save video ko itarasoza. Mwazajya mureka kugira gushaka kwihutisha ibintu bitararangira, nk'aba bantu bari kwamamaza naho. Use its top-mounted turret to engage enemies on the move. Tegereza nyine. Number two, the motorcycle. Fast, agile, Kwamamaza ubusa gusa. Ubwo ngubwo video iraba iri kwisevinga nyine. Uri kubona yuko iri kugenda yibara. Nisoza, ubwo ngubwo uri kubona yuko video yacu ubu ngubu yageze muri file. Ariko ni ukuvuga ngo iyo yagiye muri file iza n'ubundi harimo ibi bintu by'ibibare. Ubwo ngubwo kaduhite noneho mbongeza akantu. Tuza hano muri file yawe, uhakande. Numara kuhakanda, uze hano muri audio. Ukimara kuhagera, uhita uza, dore ya ndirimbo tumaze kugira audio, ukandeho wumve ko ari nayo niyo. Ukimara kumva ko ariyo, uze ukande kuri utu turongo dutatu, dushireho nyine izina ryayo cyangwa se ibindi dushaka gushiraho twifuza. Uze uhakande. Ukimara kuhakanda, uze hano kuri name, uhite uhakanda, uhite ushiramo izina nyine ushaka kwandikaho, ukanandikaho n'ubundi izina ryayo. Ayayayayayaya, ubwo ngubwo n'ibindi ushaka kurenzaho n'amanuza ajyaho, ama sticker, duhita twemeza. Tayari uri kubona yuko izina rigiyeho. Ndakeka ari ibyo ngibyo. Nimba ukunze iyi video, nkandira kuri subscribe, umpe like, ujye no muri comment uvuge ikindi kintu ushaka ko twakigaho. Ndabakunda cyane, mbatera isari. Duhurire mu zindi video. Ciao ciao.